Hey guys, muracyaburanira abagabo b'ibipara. Ubu rero tugiye kuvuga ku bagore b'inda. Abagore b'inda we, abagore b'inda rero utwa kumbe mwamutuka umuntu ngo yambaye ubusa n'indaya. Kumbe amakanzu n'ukuzamura we. Mu biro. So ngaho mumbwire rero uyu yabarongoreraga mu biro bye, ngaho mbwira ukuntu mu biro by'umuntu ubuzi ko umugabo wawe ari mu kazi aba yinjiye mu biro agasohoka mu biraza mu rugo. Ninde wari buzakeke ko umuntu nk'uyu ukubitira ibintu mu biro yarongora abantu magana ane? Ninde wari buzabikeke? Noneho baramubeshyera nawe. Ahubwo abagabo b'ibihara bazafungura ishuri ryigisha ukuntu. Yeah, so now ahubwo abagore b'inda rero, abantu binda muri hehe? Abantu binda mu giryoshya ibintu, abantu binda b'imibiri imeze ukuntu. Uriya mugabo nta sirekwe n'imwe yirongoraga abantu b'abagore ukuntu utanamenye. My friend, mujye mumbabarira. Abagabo bikundira ibintu mujye mubyemera igihe bigeze mu maguru. Nta mukristo w'umugabo mu maguru, especially hari ba nyirayo. So guys, numvishe story ngo wa mugabo ufite ngo 400 wives, ngira ngo ni King Solomon in real life, kubera afite like 400 wives. Ubwo sari kubakoresha iki? I've not gotten the full story. Story iba hehe ko yagize abagore benshi yabagize, kandi uwo muntu ngo yitwa ngo ntabwo mbizi ariko afite abagore 400. Ibaze abagore 400 uri kubakoresha iki? Uri kubakoresha iki? Kandi nabonye abana afite abana benshi. So I don't even know. You bring me cause ikigabo waraguzaga ikigabo nose ndababeshyira. Ntago urasomana n'umugabo yogoje ubwanwa butangiye kumera ngo tagusoma ajya gukuba bujye bukudungugira ngo bari kugutera inkingo. Nambaye umwenda w'imbere se nyine w'imbere ubibonye he? Ariko mubaza ibibazo ubwo mu mutwe wawe uri gutekereza niba imbere nambaye nk'umwenda. Icyo mpfase ko umuntu yambara inyuma uw'imbere n'uwawe, umwenda w'imbere n'uwanjye. Umwenda wawe n'uw'inyuma wo wabonye, uw'imbere ushaka kubimenya. Ibyo uri umugabo wanjye se ngamenye niba mwambaye ntaza kwambara ubusa ku karubanda biti. Heyo. Se muvuye. Heyo ho. Muvuye he ubu ngubu ko akazuba kari kuva sanira kwikwa, maze nagiye no muri salo zanzarazanye nazisize nuko ejo bizaba byavuyeho. Ngiye nta verine yo kuno kimaraho kabiri. Nutuno nadusize ariko n'ubundi kumana ho hahora hasize. Hi, twige Bibiliya. Umuntu avuze Bibiliya muhita muzimira ndabazi. Navanze iki niki? Nisize amavuta yanjye bisanzwe. Nuko akenshi ntajya nisiga kabiri ku munsi. Hari igihe mba niruhiye nkaza nkigira n'igihe nanga kongera kwisiga nkiryamira. Ishigariwe. Ariko ubu ndi kumyaka wagira ngo mfite boyfriend. Kandi ubu ngubu mpuye na crush wanjye yo nuguhura nawe cyagihe uruhu rwawe ruba rwanze byonyine umudigi mfite hano. Naba n'umudigi nakambara ikanzu nini itagaragaza shape. Najya nambara umbrella dress. Twajya mu cyumba nkamubwira ntizimye itara riri kunwika amaso kugira ngo atabona umudigi. Awe. Nawe amavuta nuko ahubwo nukuzaza ngira nge hari noza nzagera nge nyavanga neza mbagurisha avanze. Ariko mbagurishije ngiye kuzashaka rutini
nzayita gutera, nzayita luxury. Nzashaka rutine nyine luxury igizana n'iyi scrub iri mu buki. Nindangiza nge nyibagurisha ivanze. Then ukoreshe kuri karoti, ukoreshe na queen the same time, zaba ari luxury. That way it will be ariko nawe wayakoresheje uzajya ubura amafaranga yawe ariko amavuta yazaba ahari. Ngira iminwa myiza, gusa iminwa yanjye ni myiza kweri. Ubundi hari ikintu cy'iminwa nuko mutabizi. Iyo ushaka kumenya umuntu iminwa bure iravuga. Abantu mugira utunwa duto hasi no hejuru iminwa ingana. Muri abantu ntabwo mbivuze. Abandi bagira ibinwa nyine bingana binini, abo bo rwose baba bari original batarigeze barebesha ijisho yo. Then hari abandi bagira umunwa munini wo hasi, uwo hejuru muto, hari n'abandi batayigira kabisa nk'abazungu. Bene abo ngabo rero uzikorera ubushakashatsi, ntabwo nshaka kwirirwa nteranya n'abantu. Njye mvuga ibintu byinshi kandi ntabwo mbashaka kubeshya, nkakubwira uko bimeze nyine. Ugasanga rero ntubikunze. Abantu benshi mukunda ko bababeshya. Nibyo nyambwira umukobwa wanjye, ntuzagira inshuti zijya zikubeshya kugira ngo zigushimishe nuhaguruka zikuvume. Ababajwe n'ubusa mubwiye ikintu ndi nyina. Na wow. Ese nawe ugira crush? Of course ndamugira. Ngira crush. Iyo ngiye kuryama niwe nekereza. Oh my love. Nkamuhobera. Nkasinzira nawe umutima urimo. Crush ndamugira. Kandi nzi neza ko naho nzahurira nawe. He just my crush on my heart. Is that a problem? Ejo nzabibabaza. Nimbyibuka ejo nzakoraho video. Is it a problem to have a crush? Nanjye ngira crush. Niba udafite crush ubwo wabuze byose. Ubwo se nabura umugabo, nkabura umukoro, nkabura iki, nkabura na crush. Crush ari ubuntu. Kuko n'umwana w'imyaka 2 agira crush maze umwana w'imyaka 2-5. Ntabwo twana tujya tuva ku ishuri ngo tubabwire ko dufite crush. Actually nanjye namenye crush keza ambwira ngo afite crush. Nsanga crush we ni Nigeria, naba West Africa, agahungu kabo bari kumwe turahura. Papa wabo arambwira ngo ngiye muri birthday, ndamubeshya mfite indege nimugoroba. Ngo wanjye ngafite crush, none baranumiye kubera crush. None umwana abwira so you see my girlfriend. Shareka babwira abantu mutarabyara muhomba byinshi n'abadashaka kubyara. Yewe mwebweho n'inyungu na za nyungu z'ibiceri z'urumiya nazo muzigera mubona. Abana bagira crush, atakubwira ukuntu afite crush. Iyo yavugishije crush namuvugisha ataha yarakaye yababaye. My crush didn't talk to me today. Ni danje. None ati nawe ugira crush. Ndamugira nyine, ngira crush nyine. Ninde muri costume la 69 yewe. Cyakora hari abantu muzi gukora Instagram account. Ubu nguyu ngo ni 69459781. Why are you doing this? Wowe wa 69 something. Hey, what is your name? 69459781. Hey, you are the only person who can handle Instagram. Yeah, hey, have you followed 6945979781? Yeah. Ni dance. Amavuta akesha nyabarangiye, nisiga amavuta yanjye ya Sani. Nisiga amavuta yanjye maze imyaka ingahe kuva naza mu muziki na mukorogo. Nivuye mukorogo mvura n'abandi bantu muri rusange. So ngiye nkoresha amavuta yanjye. Amavuta yanjye iyo yakoresheje uruhu rwawe biterwa nawe da uracya. Aragukesha. Kereka abashaka rero za mukorogo na chemicals. Niba waranisize ushaka gusubirana uruhu rwawe, amavuta yanjye arabigukorera.
kandi ugasubirana uruhu. Mubona ko nabaye igikara keretse n'igihe mba nsa neza cyane rwose, ahubwo muri Kenya haba ikirere kibi. Muri Kenya ntago haba amafoto meza kubera ikirere. Iyo ushaka ifoto nziza ujya ahantu heza kubera amatara mu mahoteli, iyo ngiyo ukifotozaho. We bring these inches. No one wants a vase over 9 inches. I've raised over 9 inches. Over the makeup contain like a poison. God bless your complexion. Will bring all the boys. Hi, Umolisa 95888. Is it me changwa Randora ni like restaurant iri famous? Randor. Randor. Ma. Ya ntuzam. Ya restaurant mu Rwanda hajya yitwa nde? Randora. Ya restaurant yo mu Rwanda yitwa Randora. Ya restaurant yo mu Rwanda yitwa Randora. Restaurant yo mu Rwanda yindi ngo Randor. Ni Rando. Ni hotel Sherando. Hoya nakuvuga ya hotel Harari ndi kubagira nyine ko ari famous mu Rwanda ngo Randor. Si hotel Randor. Anyways, I'm fine. Umusi. I got the feeling on the summer day when you were gone. Beep, beep, beep. Let's view my skin notes. Giving, slaying, soap. And then with the little curve. We have her. You're glowing. Look at her, guys. After scrubbing my face. Reba hano. Wiki. Nyine wiping. Nyine ngiye ku wiping. So. Uzi ikintu wari gukora? Wari kwicara muri bathtub yawe. Reba do. Uri kwicara muri bathtub yawe ukinywera ko kacyayi kawe twatetse, maze urangije kanje ukavamo wipinga nsige ukoga ukiryamira. It's not a problem. Every day is enjoyment in life. I've been dreaming this day since I was 16. I'm living in a dream. I'm living in a Ubuse, are you like my mom? Right now I'm supposed to be sleeping, but my mom has put me on duty to look after all of you guys. So you have no right to say that I should go to sleep. Period. Ndumwana ndakana ariko ntago ndakana kawe. Look what art can do. So just